mu gushaka kwanjye byabaye amateka nashatse nk'abandi nk'uko bashaka nshatse imana ivuze imana yari asanze twerekamwe mu rusengero intuma aho uwo mukobwa arambwira ngo sura ubwo imana iguhaye ni ishuri ariko ntugiga neza uzahabwa ikamba ry'ababyeyi ibyo bintu yanyongoreye mu by'ukuri ngewe nari nambaye umukenyero na korone mu mutwe nerekanwe n'umugabo ahagaze iburyo bwange ntabwo rwose ibyo ni ubuvangirwa naramupinze cyane igihe cyo gushyingirwa kiragera mu gushyingirwa rero tugeze ku rusengero ndabyibuka umunsi twarasezeranye nk'uko bisanzwe mperuka impeta ndi imbere ya pasiteri murabona ko nta metanamba ariko ntabwo yigeze anyereka inzu ye ntayo nari inzu ntabwo wigeze anyereka kwa mabukwe bagiye gutira urugo rwiza rukize mabi uko barihajya kuryama ngiye ndakomanga aza kunyingurira nk'iwe umugabo twabanaga ntago ari ukumusabye ariho se w'abana ari we papa w'abana yari pe yari umwe ko nta kuri yagira kubana n'ikinyoma ukabyarira mu kinyoma ugasazira mu kinyoma ngewe nakundanye nawe ari ibinyoma gusa nta kuri yigeze amwira urumva bwa mbere anyeretse ahatari iwawe imana yo mu ijoro izagukoze isoni nabaga ndaho mu rugo ntago ndaho nkabona umugabo wa lajati umugabo wa ibihumbi magana abiri none ndashaka ko munyishyura kandi yavuze yuko yavuze ko ntayafite ngo uzajye unyihera Mm hanyuma -hmm. ashiremu akamubwira ati wowa uzagende wifatireho ariko nge nta mafaranga yo kukwishyura mfite umugore mwiza hari agenda ubikore aho abaranyi muyanjyana akabarondo kabarondo buratwabayeyo mm hanyuma -hmm. kabarondo rero inzara inyicirayo yangejeje yagaruka iwabo inzara mm -hmm. irandya irandya mfati matdesizio yo kujya kwigurisha ndavuga niuvarero uwiteka arakuririmbire nari umuririmbyi muri korara abasaruzi impanuro tv ishaki ry'amakuru yizewe izere ko umeze neza uri amahoro nshuti mubani wowe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi mu biganiro byacu ni Prince robert umuhungu w'imana n'abanyarwanda n'umuntu wese wumva uru rurimi tuvuga ndabasuhuje abari i kigali kati kati uwitekanakomeza we ku buzima bwanyu abari i burayi ndabasuhuje uko harangaye shantara ntiharangaye nuko hari ibyo ndebye hari ibyo urebye hanyuma ndi gusuhuza abantu bose badukurikiye bari mu rwanda bari hanze yarwo n'abari i burayi uteka nakomeza barindishe ibambe rye ryiza ubu uyu munsi ninjiye mu kigano cyitwa mayisitori aha nakubonye kwa gerard uri kubaha your story ndabaga ntibyanze bikunze nshaka kuzatumira na tukaganira akabwira abantu b'imana hano nabo bakumva ubwiza bw'imana n'icyubahiro cyayo y'ibyo imana yakoze ubundi tugiye kuganira n'andi mu buryo bwimbitse ntitwo ntakirenzimana shantali njyewe ubari imbere ndi umumama cyangwa se ndi umugore mm -hmm. w'abana babiri ushobora kumbaza ngo ese abo bana baturutse kuki ese nta mugabo ugira nge ndi umugore w'abana babiri ariko nta mugabo ibintu ndasobanura yego mm. babita abafiye aba yarakoze mariage urugo rukanga cyangwa se akabyarira mu rugo ubwo mu kigano tugiye kuganira turaza kubimenya neza kuko agiye kudusangiza ubuhamya bw'ibyo imana yamukoreye ku buzima bwe istwari iryoshye ndabararikira kubana nawe muri iki kiganiro kugeza dutangiye kugeza dusoje ubundi manza dushyira imbere y'imana yeah. tuganire uh, tubanze dusenge imana turagushimye yeah. yeah. uri imana yo kwizerwa uri imana yo kwiringirwa uri data wa twese mwiza uri witeka n'iryo zina ryawe tugushimiye neza yawe n'urukundo rwawe tugushimiye kuri mwiza uri eri shadage hovarafa mana rero dore bibaye ngombwa ko ngaruka imbere ya kamera yashize iminsi rero data wa twese ndakwinjiza ngo ntabaritwe ndasenze ngo muri aka kanya uhagarare ku munyamakuru uhagarare kuri njye uri kuvuga ndetse n'abanyarwanda n'abanyarwandakazi bateze amatwi mwami w'abami ibyo ngiye kuvuga ntabari aho vuga izina ryawe ryamamare uwiteka ni wowe wantegetse kuvuga rero reka mvuge ibyo mbwirijwe nawe urakoze mana ngaho bana natwe mu ibi biganiro mu izina rya yesu amen urasenze uti ni wowe wategetse kuvuga imana yagutegetse kuvuga gute shantara imana yantegetse kwamamaza iby'ubutumwa bwiza ndetse imirimo yayo yakoze kuri njewe ngiye nari tubwire nyine yak kui ewen hai adi s mbere nabivuga njewe nabivuza ahantu henshi kumacan atandukanye mm. ntabwo ndi mushyashya kuri youtube abaneze yeah. e, amatwi cyangwa se abatarambonye sindi mushyashya mm. uh, ndi umuntu uhor ubivuga kandi nzahora mbivuga kuko imana yankuriye ibintu bikomeye cyane ndi umwana mutoya mm. wenda ndagenda ntaruka ntabwo ubuzima nyine bw'umuntu wungana nkawe ntatwabuvuga mu kiganza ugiye gukora na kimwe na mirongo itatu ariko nibura iby'ingenzi by'imana yakoze turabivuga rero reka mvuga iby'ingenzi wenda ndi umuntu wavutse ku bw'amateka mvuka mu muryango w'abana cumi n'umwe ariko muri abana cumi n'umwe ni ngewe wavutse nabi iyo uvuze kuvuka nabi ubwo nigute wenda mbivuze cyangwa se abavandimwe wanjye bataza kubyumva nabi ni uburyo bwo kuvuka umuntu avukira amezi icyenda siko tubizi hanyuma mu kuvukira amezi icyenda ngenda navukiye amezi atatu amezi atatu mama yari anwite amaze kuwutwita indi igize amezi atatu ivamo ivamo bamuzana kuri santire do sante ngendo ni umuntu wavukiye rusheshe abantu benshi baranze ndi umuntu wize rusheshe ndikavukire rusheshe i masaka iwaho tubwire nyine ukuntu imana yakoreye ayo nama tsiko mbateye ariko reka mbibasobanurireho muri makeya inda yagize amezi atatu uku nguku umubyeyi atwita hanyuma iza gukorwamo hari ibyo bita ngo yakozwe yikoroze cyangwa yikoroze hanyuma agira ikibazo cyo kuva arava hanyuma bamujyana kwa muganga baramwoza neza baramugati nta ndirimo yavuyemo bamuha ibinini bamuteye n'urushinge ngo urwo gutuma nyine ibyo byo kuva bihagarara urumva ko yatashye azi ko inda yavuyemo kumva imana yafashe ka kagi ariko ntakirenza imana shantani ariko muri kureba aha iragatsimba mama arataha iragatsimba yabwiyeyo nk'uko umwana akurira mu nda yego kutamenya imigambi yayo uko ingana hanyuma iragatsimba mama arataha ariko kwa muganga bamuha kondisiyo ntugomba guteka kwegera umuriro byari ikibazo ntugomba guhinga ujye wicara hamwe umugongo ubanza ukomere niyo mubizi ko n'umubyeyi iyo byaye abanza kwicara gatuza nawe rero yagombaga gukurikiza bamuha izo kondisiyo kugira ngo kumva mbi hari impamvu imana ariko bagangaho abana b'abantu mm. bari babonye ko eh, bari babonye ko indayavuyemo banamwogeje neza mubiraati ntandikirimo mm. yavuyemo mu. kandi ubwo ni ngewe bucura ariko imana yaravuze ko ntakerenze imana shantari uyu munsi azaba ahagaze imbere y'abanyarwanda n'abanyarwanda kazi arikubabwira mm. imirimo y'ibitangaza hanyuma igihe cyarageze rero ubwo sa amezi atatu mm. ahikubitaho andi mezi atatu mm -hmm. amezi atatu ageze yumva indironka mm -hmm. aravuga ati se amezi atatu ko ntigeze mbonana n'umugabo ibi bintu ndi kumva mu munda ni ibiki agira amatsiko yo kujya kwa muganga ageze kwa muganga baramubwira ati se ko tureba umwana ari mukuru rero abanyarwanda n'abanyarwandakazi imana irumva hmm. kandi yeah. imana irakora yeah. imana yacu yeah. ifite imbaraga imana ifata ibitariho ikabigira ibiriho yeah. imana ishobora byose guhera mm. kuwa mbere kugera ku cyumweru kuva yeah. mu kwezi kwa mbere kugera mu kwezi kwa cumi nabiri iimana ishobora byose ari naho niri izina ryavuye kirenze imana wambaze uti nta kirenze imana ukibaza iri zina ryaje gute se iwanyu mwari aba kirisito bari aba kirisito wo muri gatorika ariko impamvu y'iri zina ni uko data yicaye akavuga ati ntabwo bishoboka ibi bintu se bibaho sinigeze mbonana n'umugore mu mezi atatu bamuhaye muri kondisiyo bamuhaye none bamubwiye ko harimo umwana kandi kwa muganga yavuye kwa muganga bamubwira ko inda yavuyemo bayikuyemo hanyuma uyu mwana aturutse byari amezi atandatu rero hikubita ahandi amezi atatu ubu kwa muganga baramubwira bati harimo umwana igengesere noneho turabona ari umwana hanyuma wirinde ya mirimo ukomeze mbese wigengesere nk'umubyeyi utwite hanyuma noneho tuzarebe ukuntu bizagenda kwa muganga babaraga amezi atatu ariko imana ibara amezi atandatu amen kwa muganga babaraga amezi atatu bo babonaga ko ari indi ari amezi atatu kuko ya yindi bari bayikuyemo bumvaga ko bayikuyemo abana b'abantu bibwira ntabwo ari imana yibwira imana inyuranyije n'abantu imana ifite inzira nyinshi yanyuzamo igahera kigutabara imana rero yambeshejeho amezi atatu ageze amezi atandatu ageze ubwo muganga ari kubara amezi atatu ariko uwiteka ari kubara atandatu kuri ngewe hanyuma igihe kigeze ubwo kwa muganga babaraga amezi icyenda ubwo kwa muganga babaraga amezi icyenda mama ye yitegura kuba yajya kubyara mama yambyariye ku mashyiga atetse ibijumba indangira yaramutunguye abyara azi ko ari umwana w'amezi atandatu abyaye kuko ku mbi ntujuje amezi ibyo ni amateka imana yakoze imirimo imana yakoze ibitangazo yakoze imirimo ubwo utwibwiye mu magambo arambuye imana ahantu byafuje hanyuma wakoze ute wakuzute bayawute utinakurire usheshe nk'abandi kugera ku rwego nta turi kumana nawe abyara abandi doga turi kugenda wenda ndacagagura muri makeya kuko ni birebire nagenda nanabivuga ku macana atandukanye aha ubwa mbere aha ni ubwa mbere ndi mushyashya imbere yawe niyo mpamvu uri kumbaza ariko ndeka nkumara amatsiko ngewe ndi umuntu wagize imyaka cumi n'ine ntiritwa n'abasore cumi na bane imyaka cumi n'ine buri mwaka umusore buri mwaka umusore umva ntari umusitari se nari umusitari cyane ariko ntabwo nasambanaga weya ntabwo nakoraga ibyaha ngewe narakundwaga gusa nari ufite igikundiro bakarwana tuba rwanda bose imyaka cumi n'ine nari ufite abasore cumi na bane iyo bazaga rero mu rugo nari umukobwa w'inkumi ushinguye nge mfite igikuriro iyo bazaga mu rugo mu rugo iwacu bagiraga urubaho rurerure rurerure rwicaraho abantu benshi rurerure mbese noneho akaba ari rwo data sohora akarutera ku muryango ati ngaho nimwicare agafata inkona ati wowe uje kureba andi shantari kugeza kuri ba basore cumi n'abana agasanga izina ni shantari nta wundi mwana urimo akibaza kandi twari abana b'abakobwa batatu bari mu rugo abandi bari barashatse abandi ari abasore noneho papa bikamucanga se aba basore bose baje kundambagiriza umukobwa azabakwira ubwo ngewe nabaga nibereye mu nzu nta nubwo nabaga naje no kubasuhuza ntarabatinya ariko nge bakankunda rero ibyo ni amateka imana yandindiye muri ubwo buzima indi gutwara inda y'indaro kuko imana yakundaga nakundaga gusenga n'umwana imana ikambwira ngo umwana wanjye nzakugirira neza nzaguha urubyaro rero mu buzima bwanjye mu bana mu bana b'abakobwa twavukanye turi abana batanu abana batanu b'abakobwa Ni n'ingewe wambaye agatimba bakobwa batanu ni njyewe wambaye agatimba ni ukuvuga ngo navukiye muri karande ndagendanye gushakira muri karande ariko nubwo nambaye agatimba kubera ko karande z'iwacu zavugaga ko nta mugenwa nta mukobwa uriya ugomba gushyingirwa ndetse nta mukobwa uriya ugomba kwambara iriya kanzu iriya kanzu byari igasopo mu muryango kuko naje gukurura amakuru ndabimenya ariko njyewe nwanyura urugamba nyambara ni muto ariko karande zirankurikira nagezeyo n'ubundi nkurayo zirangarura byagenze guteye ariko ku by'amateka nyine si inyuma ndabyibuka ahangaha turi n'indera hari indera ku murenge hari igiti cy'umwembe n'ubu iyo mpageze isari n'abantu wagitiwe ndakuvume nakiririye rero menshi kandi nagiye kwandikisha igikumwe ndabyibuka imana iravuga ngewe ibyanjye ni ibyanjye birimo birimo amayobera ubu tutarasenganye ngo impano ibivuguhare ntabwo wabyumva yewe imana umunsi umwe yigeze kumbwira nari umukobwa twari turimo dukora amasengesho y'urubyiruko naririmbaga iri mbaga muri corali beteri yabaga ku rusengero rwa deperi mbabe ubu hitwa hitwa kanyetabi niko bahita ariko byari mbabi niko bahitaga iyo kurari hitwaga kurari beterere urubyiruko na redirijante wayo noneho twateguye amasengesho y'iminsi ibiri ayo masengesho intego yayo yavugaga ngo ngo turashaka ngo kuvuguruza ngo turashaka kuvuguruza ibyo satani yavuze kuri twebwe ngo none ngo umuntu uwifuza uwo mukobwa wari utuyoboye yari umukobwa w'inkuma ariko ukuze yitwaga ubu mm. aba uganda yarashatse yeah. uwo mukobwa yari umuhanuzi kazi mm. ariko yari umuhanuzi kazi nyine uciriritse w'umukene kuko hari n'igihe yahanuraga bakamuzibya kubera uko yari ameze mm. abantu muri iki gihe barashaka barashaka ko ni ukuvuga ngo uko e, e, ikositimu amakositimu niyo bashaka ariko imana <laughs> imana iyo igiye gukora ntabwo ireba uko wambaye ntirebe ukuza ntabwo irebe iziruje ntabwo oya mm. imana irakora yeah. ikoresha uwo ishaka mu gihe cyayo uwo mukobwa rero arangije arasohora muri korari arambwira ati imana yambwiye ngo igiye kukwigisha nari mfite imyaka cumi n'ine nahise nishima ngewe numva ko igiye kusubiza ku ishuri ngo njye kwiga nange izage segonderi nk'abandi kumbi ngo ibyo natekerezaga ntabwo ariko byari bimeze ntabwo nari mennyere by'ubuhanozi n'ubwo nasengaga nari umuroko w'umwadepera ndi umuntu wabatijwe kabiri ngewe nabatijwe muri adeperi batizwa no muri no muri divayini desitini minisitirizi nabatijwe ahantu habiri kubera ko ntari isobanukiwe ibyo urimo njyewe njya kubatizwa niihuse nisubira inyuma gato nabatijwe mfite imyaka cumi n'umwe njya kubatizwa nuzuye mwuka we utari wo hari abantu bari mu itorero barimo kuvuga shira baragande bakavuga iziwaya bakavuga zomere zone foya kandi atari ibyo ari ukugira ngo bemerwe ngo ibyo byambayeho nabatirijwe mu gakinjiro ndi umugabo wo kubihamya njyewe ibyanjye bifite ibihamya hariya mu gakinjiro niba muhazi hwagwe yeee aho niho nabatirijwe noneho umukobwa atwari kumwe yitwaga nyirahabimana umukobwa nkamubereye nyina waba twabatirijwe umunsi umwe ndamubwira ngo nva rero bashyizemo yandirimbo ngo umuriro ni wake mana umuriro ni wake iyo ndirimbo yandirimbo ngo murayizi noneho nkabona abantu barimo kuzura umwuka wa noneho njye nkabona nge n'uwo mukobwa nitwe dusigaye tutuzura umwuka wa turi ku murongo twambaye amakanzu ndamubwira nti nturamukudatitiye ntago batubatize ubu gahunda ihari ni ukuzura umwuka wera arambwira ati se turuzura umwuka wera gute ndamubwira ni ujye uvuga ra nanjye ndavuga ngo ri navuze ra mbona ntavuze rinda munosha mbona uvuga ra ndavuga ngo ra noneho nawe aravuga ngo ri hanyuma tumanuka turi muri ra ri ra ri ra ri hari abantu barimo kuvuga ngo zo paya zo mene zo mene kandi atariyo babi babi ni ukuvuga ngo ngewe niba runaka urugero mama teta niba yavuze indimi niba avuga indimi noneho ngiye zifata mu mutwe hanyuma kugira ngo nemeze uriya muntu ni uko ndibusubire muri zandi mama teta yavuze noneho niba hari indonke nshaka nzibone abantu nk'abo turabejeje barahari mwitonde banyarwanda abanyarwandakazi ba kirisiti ubana ubimana mwitondere abantu babazi imbere ngo ni imana ivuze ntabwo ariko aba ariko ivuze ni mu mazi mushishoze musenge mu bazi imana imana yasanze runaka nawe yagusanga imana ikoresha uriya witwa nkunyu umuhanuzi nawe yagukoresha hanyuma ngeze mu mazi pasiteri karasira niwe wambatije karasira akimfata mu by'ukuri karasira yarandeze mu mwuka ari n'umuntu wo mu rugo cyane akajya akabona ndi kandi ntazi ko ngira umwuka wera akajya nk'umanga ngo ni inceceka ariko nkakomeza ra kugira ngo mwemeze nagiyemo mwemeze nta kindi muri kwa kuvugara mba nsomye amazi mba nyazamu ujura ururimi amazi miranjyeri amazi arankoranda korora ubwo abari gusenga bazamura ikiganza kwa kundi wa pasiteri bazamura ikiganza njyewe ndimo nda kororanda korora ndakorora kubera icyo amazi yankoze ni uko ngo niganye ingendo y'ubundi irangije irampfu irampagama ariko ku bw'amazi amahirwe ndacubira mbona ndacubiye barongera barazamura nihuse gake mvuye kubatizwa uwo munsi nanywe inzoga n'ibyo inzoga ngewe nakijijwe muri adeperi ntazikonjijijwe mbese numvaga ntikirabaye nakijijwe ari uko mvuye muri adeperi nibwo namenya agakiza icyo ari cyo ntago nduye umwadeperi ngewe duhumuke isi wo muri zebiniyitempo ariko nibwo nasobanukiwe agakiza icyo ari cyo ni ukuvuga ngo ntabatindiye nyuma yabwo hashize nk'ibyumweru bibiri naje kwiba amapera kandi narabatijwe nanyweye inzoga mu kwiba amapera mu rugo baramfata nayibye ku muturanyi bamfashe bati ugasubizayo amapera abandi nireka da ntago bambonye ntago nyasubizayo mamata ndajya kukurega mu rusengero ndabyibuke uwo munsi yanduze mu rusengero atuye uyibye amapera nubwo ari umwana wanjye ni ihane mwana we murabizi ibyo muri adeperi ni uguhagarara imbere utimana imbabarire gutinyuka kubanywa imana imbabare ngo ngo narinde nta n'umugabo nzabona nuko na ese ntekereza kandi nari ndi muto mfite imyaka cumi n'umwe ariko bangirira impuwe paseri nyine aravuga ati reka tubababarire nayo nayibanye n'abandi bana ibyo rero reka mbirenge imana yacu iravuga mu gushaka kwangiye byabaye amateka mu gushaka kwangiye byabaye amateka nashatse nk'abandi nk'uko bashaka ntabwo ndi bubisubiremo detaye njye nashatse imana ivuze imana yari asanze twerekanywe mu rusengero intuma aho uwo mukobwa arambwira ngo suruge imana iguhaye ni ishuri ariko nturyiga neza uzahabwa ikamba ry'ababyeyi ibyo bintu yanyongoreye mu by'ukuri njyewe nari nambaye umukenyero na korone mu mutwe nerekanwe n'umugabo ahagaze iburyo bwange ntago rwose ibyo ni ubuvangirwa naramupinze cyane ariko nyine ntanga kugira icyo nkora yasanze imbere aranyongorera ati surwa imana iguhaye ni ishuri nturyiga neza uzahabwe ikamba ry’ababyeyi asubira mu ntebe aricara mu by'ukuri ngene se mvuga ngo nuko nta mubwenga aze guteka nuko nta mubwenga nyambarire nishy ari ariko Imana yari ivuze hanyuma nihuse tugiye gutera igikumwe tugiye kwandikisha umurenge hari ukuntu bajyaga bamaze kujya kwandikisha umurenge mbere y'iminsi makumyabiri n'umwe kugira ngo yego mukajyana n'abasaza sinzi niba ubyibuho ndabizi no kujya ngo manike lisite warebe nange nagiyeyo iyo karande na mbega karande we karande hanyuma tugeze mu gihe bamaze kutwigisha baravuga ngo ni musohotse mituwari mirongo itatu muragaruka tubabwire itariki yo gusezerana hanyuma buri wese nyine kwifu gufata akantu urumva niwe wajyanye na fiyanse wawe murasohoka mujye kwiyakira mwangwa ka cyayi simbizi bitegwa n'ubushobozi mufite genda byibuka na za cumi na gatanu n'igare bametse ku igare nabyibuka noneho birangije icyo yakoze yahise afata abantu be barigendera nanjye mbona papa afasha abasaza be bari bajyanye nawe arigendera mbona asigaye ahongaho munsi y'icyo giti cy'umwembe aricaye arambuye agatambaro arifite nicaraho ntibazi ibibazo ndabaha se abandi bose bagiye buri wese yafashe ubu njyewe nicaye aho iminota mirongo itatu nyimara andi munsi y'igiti nge papa yaje kugaruka n'abasaza batanga wa mugabo wanjye kuza barambaza ngo wariye ni wowe yawe mbona ese ko wicaye aho none se nari kwicara umugabo wawe ari he nuko papa yambwiye ntabwo mbizi umusaza umwe witwaga rwamitiba niwe wamubwiye ngo muze ngo ntabwo ukinge ngo ahubwo urashyinguye ngo ushatse ngo ndi we n'ubukwe ntabwice ngo bwahagararire ahangaha noneho ngezi ibyo ntabwo nabyumvaga numvaga ntarebe akure iyo dukora iki kiganiro cyo jambo nubwa kabiri ntibyumvise mu kiganiro nakoze umukobwa umwe nawe yigeze gukoresha iyo jambo ngo umubyeyi aramubwiye ngo ntabwo shyingiye ndashyinguye abirengaho aba bajene badukurikiye cyane cyane niba hari umuntu w'umujene udukurikiye uri kumva iki kiganiro mujye mwumvire imvugo z'ababyeyi icyo ni icya mbere kabiri umuntu ashishoze musenga mumenye ngo abantu tugiye kurambagiza ngo tugire guteretana ni bantu niba ujyanye n'umuntu akaba akwereka ko mudakundanye ubukwe butaraba azagukundira mu rugo bikomereza mbabwire ngo karande nimbi uva muri karande ukajya mu yindi ugenda uzimukiramo mbese urazimuka ubu rero kugira ngo ucike karande ni ikintu gikomeye cyane iyo umaze kuzisobanukirwa uhangana nazo zo urugero ukazicika hanyuma rero ibyo byararangiye umugabo yaje kuza nyine twinjira muri sale birarangira reka nkomeze twageze mu gihe rero cyo gushyingirwa ariko uwo munsi twateye igikumwe none nijoro ndaryama ndota ndi munyanja nini cyane ndi kumwe nawe mbona ariwe utwaye ubwato hanyuma hazamo umuhengeri mwinshi mwinshi cyane arangije ndatitira ngo ese wamba bari ugasubiza inyuma ubwato ko ndeba harimo umuhengeri tutagwa arangije avango ngo ngewe nzi koga ngo nutoga birakure ngo wirwanewo ngo ngewe ko nzi koga kandi nabonaga ari ngewe nawe turi kumwe mbona yambaye ya myenda yateranye igikumwe nahise nkango ukangira ubwoba niyo nyanja hari igihe nitekereze nkumva iteye ubwoba ari nyanja nini sida abona ikivu sida hanahagera ariko nayigereranya n'ikivu cyakora victoria nayo nayibonye nageze kuri victoria mitanibuka zanzu zinda abana iya nyanja na narose yanganaga gutya hanyuma rero tugeze mu gihe cyo gusezerano ariko mu kunyandikira impapuro kera hari impapuro ubu ngubu iterambere ryaraje jya nyandikira urwandiko ngo ntuzibagirwe matera ntuzibagirwe matera kandi ntuzagure impeta narayiguze ariko mu bintu uzibagirwa, ntuzibagirwe matera ngewe nkavuga se ari ku nyibusabure kubera siterese z'abageni noneho igihe cyo gushyingirwa kiragera mu gushyingirwa rero tugeze ku rusengero ndabyibuka umunsi twarasezeranye nk'uko bisanzwe mperuka impeta ndi imbere ya pasiteri murabona ko nta nambaye. mperuka impeta ndi imbere ya pasiteri banyambitse impeta hanyuma tugeze hanze nyiri impeta araza arambwira ngo ndashaka impeta yanjye ntabwo nagomba gutunga nandi mu gatimba ni uwo mugabo cyangwa n'undi muntu n'undi muntu yari yazitiye yari yatiye impeta ubwo rero nyine ni ishuri nuko byagenze yari yazitiye rero ntagiye kwiga ntetangiye kwiga cyane hari mu wa mbere hanyuma iryo joro twaraye dusezeranye wenda nsa nkaho nsimbutseho kubyizi izo impeta nabisobanukiwe n'abivuzeho neza nijoro twaraye dusezeranye na rwose ndi mu ishuri ndi kwiga anambaye kotoni ariko nkabona abanyeshuri bari kuntera amabuye menshi ariko ntihagire ibuye na rimwe rimfata kandi mubanheraga amabuye nawe yararimo nabonaga arimo ariko atambaye inifomu nkabona yambaye imyenda isanzwe ariko ari kumwe n'abo banyeshuri barimo barankwita amabuye nkabona ahantu n’izi usheshe hari ahantu bitaga kwa mubasha habaga ikawa steven uwo urahazi aho hantu nkabona ndi ndikwirukanka muri izo kwa ngenda nkwepakwepa nkwepa ntihagire ibuye na rimwe ariko nabonaga ari ikigo cyose ikinyirukanka cy'abanyeshuri nakangutse ntabuye na rimwe rifashe ndakanguka sinabi umva turi mu bugeni n'umunaniro wose ni ubwo ngubwo rero ariko za metano urabyumva zamaze kugenda ntabwo nazigeranye mu gisharagati ubwo matera rero nayo wakoze ubukwe mu mugo kwakundi nta metano nta n'umuntu wigeze ubisobanukirwa ariko nta metano ari ntambaye ngira ngo imana kubera ko ryari ishuri yahishe abantu yaba akinze igikarito mu maso ni ya mabuye ataragukorera iyi ya mabuye atarankoze nukuri nta muntu ugeze ubibona ariko mu gisharagati na mare ubwe ntiyabibonye ko nta metano yambaye ariko nayitangiye mu muryango w'urusengero nta muntu ugeze ubimenya noneho matera rero sasa matera nasanze matera twarayeho twahirayeho ni iminsi ibiri nagiye ko nawe numva umuntu araje ngo ndamubwire umugabo aze mubwire arangije arasohoka ati ndashaka bya bindi noneho nari ndi mu cyumba nibaza bya bindi ni ibiki noneho mbona atangiye gusasura matera ese gusasura matera ati nyine iyi matera yangakumbwira ko ariyo yatiye ahubwo arambwira ngo baje kuyitira ngo babonye abashyitsi reka mbwira abakobwa manza ukundane n'umuhungu umenye amatekaye umanze ukurikirane amateka na famiye ye ese abayeho ati mu buzima reka ese niba ukundanye n'umuntu dore iterambere ryaraje ngo bariguhura ku ma fesibuke na za watsapu ntuzi iki ngewe umusore twabanye nubwo ryari ishuri nari narabibwiwe ariko ntabwo yigeze anyereka inzu ye ntayo nari inzu ntabwo yigeze anyereka kwa mabukwe bagiye gutira urugo rwiza rukize mwaba uko aba ariho ajya kuryama ngiye ndakomanga aza kunyingurira nk'iwe nanjye ngira ngo niwe kandi aranananyarurira ndarya nicara nzi ko ari we mabukwe barahamishe turavuga tutashye mu rugo rukazi turavuga nika bisa nanjye mufuka naho tugwa dukunda ibintu dukunda ibintu dufatika ariko Imana y'amahoro igira irengera abakobwa irengere n'abasore manzu ujye kubaza umukobwa ugiye gushaka uwo ari we umenye amateka ngo iyo wibagiwe amateka ubundi wica amategeko niko nyirapasi ikajya akunda kuvuga rero impamvu yo kuvuga ibi bintu si uko ntabivuze ndagira ngo n'abantu batabyumvishe neza bongere babyuze niba ugiye gushaka amenya amateka kandi usenge karande ziwabo zigukurikirane hari igihe ushaka umukobwa muri karande batajya bubaka wamara kumushaka wamugezayo agataha ntawumwirukanye kubera yakarandi imukuruyeyo hari igihe ushaka umusore gahunda zabo babwira ati ntakamaro imyaka ibiri yubatse yashira ukabona aragurutse utazi niyo akazi ni bo muryango ntelena arashakiyemo nabyo ngiye kubabwira umuryango unashakiyemo undi ntabwo bajya bubaka ntabwo bubaka nubwo nawe atabizi atajya abisobanukirwa ariho ariko ntabwo bajya bubaka ubu ngubu nkurikirana amateka yabo wenda bagiye bamenya za karande ubu bari kuzinesha bicaye mu ngo ariko abatarabimenye nk'ababyara be bande bose ubu usanga ingo ni inga bashatse abagore benshi rero ni ukuvuga ngo na ba sekuru nagiye nkurikirana amateka n'uwitwa databukwe nawe mabukwe se wari uwa mbere urumva ko iyo ni karande ntabwo ari we wa mbere ni ukuvuga ngo yatandukanye nawe nawe ari uko bimeze ashaka undi mugabo umugabo ufite mabukwe si siwe databukwe ntabwo nari mvuze ariko ngo yari afite abagore benshi ntabwo mbizi ngo bagera muri batatu rero urumva na nyoko kuko nawe nawe harimo gahunda cyane uwe rero nawe naragendaga nkamuregera ku bibazo twagiranye ku bibazo twagiranye naragendaga nkamubwira nkamuganira nyine nk'umubyeyi nk'ungewe nta mubyeyi nta mama papa gusa noneho akavuga ngo niba udashoboye kwihangana uzigendere kuko ngewe nanjye nicyo cyankuyeyo umugabo wawe ameze nka se ubwo wasobanura iki nahise ntuza nyine ndavuga ni kwihangana biranze igihe cyarageze nyine mva mu rugo rwanye ndataha ubu ni iwacu mu rugo ku ivuko ndi kumwe na papa wanjye na mama wundi ndatuje ni abana babiri banjye mfite umuhungu n'umukobwa nkuko yabwiye bakuru cyane rero imana yangire neza inkura yo muri karande igihe cyo kwiga cyarageze nako igihe cyo gusoza amashuri y'umwuka cyarageze imana inyuma h'umuntu yanumyeho umusirikari wakoraga akazi ku kibuye witwa papa bonette aza gushakisha imana imuhumyeho nta mpuzi asanga mu cyumba cy'amasengesho arambwira ati ngo inunda gushaka arambwira ati igihe cyo kuba muri uruya rugo kirarangiye ntabwo nabashije kubyumva sinanatinye n'amanyenyeri afite naramubwiye ngo wavange ugendere ahubwo cyangwa se wahunze urashaka kuntereta se nuko namubwiye ariko ndagira ngo mbabwire ngo imana yacu iravuga imana iravuga kandi imana irakora kandi imana ikora ibifatika mu bintu bigaragara ibaze kugira ngo umuntu aturuke ku kazi yaraje arambwira ati ngiye wemvuye ku kibuye ari we wenshe kureba ntabwo nkuzi ese warasezeranye narasezeranye ibintu byose byararangiye mu muryango byararangiye rero igihe cyo kuba muri ra rugo kirarangiye imana irambwiye ngo genda vuba wihuse kuko n'utinda uzahava nabi cyangwa se unaruhwe niba abantu badukurikiye ku kijyanye na mariage ni ikintu kinini abantu benshi bajya baganiraho ariko reka nyishyireho umucyo abantu bashobora gutindana batari abakirisitu bakaba bana bikundanira ibibazo bakubaka umuryango imana irawushyigikira abantu babiri bashobora gushaka umwe ari umukirisitu undi atari umukirisitu umukirisitu wibiriya ivuga ko iyo udari umukirisitu ashatse kuba atandukana nta kindi wamurenzaho arigendera ikindi cya gatatu isi ya mariyaje aba bantu bose tubona miliyoni cumi n'enye dufite cyangwa se na miliyari umunani ziri mu isi abenshi ntabwo ari abantu baba babyawe n'inyama n'amaraso abenshi ni imyuka y'umwijima yambaye imibiri ushobora gushaka umugabo ugasanga ushatse umudayimoni w'umuntu ushobora gushaka umukobwa ugasanga ushatse umudayimoni w'umukobwa uyu rero mu isi y'imibanire usanga udafite ubushobozi bwo kubana nawe bitewe n'iki n'imimerere mushobora no kubarambana igihe rwose bukanabyara n'abana binyama n'amaraso nk'uko bibiri bivanga abana babana ngo babanaba bamara ngo babonye abana babana baraza bashyingiranwa nabo bibaho rwose hari amamariyaje abaho ugasanga wasakanye n'umwana w'umwijima uri umwana w'ubugizi imana birashoboka ko ushobora kuza ikakubwira ati iva muri uru rugo ugende nongere ngo uremere urundi rugo rushyashya mu mpamvu zo gutandukana kw’abantu bashakanye abantu bajye bareba impamvu zazo niba bakajya bareba igikorwa bakoze kuko hari umuntu ushobora gutandukana na mugenzi we ari imbaraga z'imana zibikoze ni ukuri imana ishobora kugutandukanya n'umuntu mu rwego rwo kugira ngo ikuremera amateka azaza cyangwa se umuntu nawe wakwitandukanya na mugenzi we imana itabigizemo uruhare rero niba ari imana yagukuyeyo ubwo ifite impamvu yayo yakukuye n'aho iri kukujyana ni ishuri nyine ubwo hararyize ryararangiye uyu munsi uri mu rugo uri kumwe n'abana bawe uri gusenga hari ikibazo ushobora kukubaza nk'umunyamakuru nkabareza n'abadukurikije ubu ubonye umuntu mukorana na makiyaje wabyemera oke kuko imana yabimbwiye ndacyari ku isezerano nyirinde ndategereje aramutse aje mu izina ry'ubutekano amwemerera ndumva turi gusatira umusozi uwo bwacu keretse niba hari icyo tutavuze tukaba twakivugana nimba ni uyu munsi yagize umuntu uza akaza avuga ati ngenda ashaka shantari kwibanira nawe amuhoze amarira imana izandinde umwesikoro kuko umugabo twabanaga ntago ari ukumusabye ariho se w'abana ari we papa w'abana yari umwesikorope yari umwesikoro pe ko nta kuri yagiraga ni ukuvuga ngo ijambo ubwesikoro ndakeka atari ubwa mbere ntabwo yari umujura reka mvuge wenda mu tuntu nta kuri yagiraga reka mbabwire mwa basore mwe mwa bakobwa niba mugiye kuramba ubonye inshuti koresha ukuri nukoresha ikinyoma ugakoresha ikinyoma mu rukundo razima uzarinda usaza ubana n'ikinyoma uzi kubana n'ikinyoma ukabyarira mu kinyoma ugasazira mu kinyoma ngewe nakundanye nawe ari ibinyoma gusa nta ntakurigeze ambwira urumva bwa mbere anyeretse ahatari iwabo akosha atabemerera ko hari abantu babaho bagushaka gukoresha ikinyoma kugira ngo mubane neza rero ibyo ni bibi ibyo ntago ari byiza isa nubwo imana ibyemera mm -hmm. ntabo ikinyoma cyubaka ikinyoma kirasenya ushobora gusyigikira ikinyoma ukagittayakubakkomyndetse mm -hmm. mm -hmm. utazabasha no kwikuramaasoebikihebarashaka yeah, okay. mm -hmm. ngo abakobwa bafite amafaranga abakobwa mushaka bafite amafaranga ayo mafaranga y'abakobwa mushobora kumushakaifan kugira ngo ube witwa umugabo warirongoye mbivuge gutyo yego abenshi ariko niko bameze kubera gushaka imitungo ku bantu rero niba ushaka umutungo ku mugore dore abasore benshi hari abasore banga gukora ngo ngiyo ndi mwiza abasore asigaye bireba ubwiza rwose ngo ngiyo ndi mwiza afite igihagararo ntubizi wowe ngo barateruye ngo bateruye ibyuma ngo nimba uno cyangwa umugore ufite kashi ngo wakoze ifaranga ngo mva ngo ngiyo ngiyo nzagera muterete ngo azanyemera ngo ngiyo ngiyo nkora akazi ko mu buriri gusa reka nkubwire wa musore wa ukagera niba ari uko nguko wibwira imana yo mu ijoro izagukoze isoni uzamushaka umugeze mu rugo ariko uzabirebesha amaso ariko ntabwo uzabirya uzabirebesha amaso kandi nta gusigera ubiryaho ndagira ngo mbikubwire we musore utekereza gutyo utegereje kureba mama runaka ngo ni umupfakazi ngo runaka ni umufemeri ngo afite imodoka ngo afite bizinesi ngo njyewe nkora ngo nzicara abakobwa baze kundambagiza reka nkubwire uzabirebeshe amaso ntago uzigera ubirye kandi uko uzabana nawe niko uzasohokamo nta n'inyungu uzakuramo ngiye nabaha urugero rw'umugabo winjiye umugore ni umusore yari yaranze gukora yinjira umugore ngo ufite amafaranga mugore aramukundira aramwakira amaze kumwakira wa mugore umugabo amaze guhaga atangira kwinjiza abakobwa wa mugore avuga ati amafaranga yanjye niyo urimo gukorera ibingibi uko waje wazanye ipantaro n'ishati bari gusubirayo yasubiyeho imyenda itwaye muri anverope wa mugabo wa musore ugarukira shaka uw'imani kugene ndetse use imana iguze umwemerere ubuke umwemerere uko nguko niba wamukunze twese abatwese azayicare mu rugo rwanyu abaho umugisha ariko nagira ngo mbabwire ngo mwireba ku butunzi ntimurebe ku butunzi nta kintu muzagera urugo rwanyu ni nduhaye imyaka cyangwa se ameza nizo nama ntabagira kuko abenshi bakunda no kumamagara bakunda kumbaza ngo nkora ikibarebye ku gasura ese reka nkubazi nk'ubwo niyo ntabafite iduka hari igihe abaza kuguteretse cyane bakaza kumbaza ngo se ngo ukora iki ngo ufite akazi iki ariko harabongera mbwira ngo ukurikiye akazi cyangwa urashaka umuntu we ariko ni ngombwa ko umenya n'icyo ukora urumva ko nta mafaranga baba bashaka njyewe nta mafaranga mfite njye mu mbona kuri kamera nta mafaranga mfite nta n'akazi mfite ariko mfite yesu yesu wenyine mfite uwo nguwo niwe uzanshingira amen kandi mwijuru nta bagabo babayo nongera asubire inyuma gato njyewe ku bantu ba amavi yabaye nk'ayihene ngo bari gusengera abagore hari uwo nasanze mu giti ngo ari guhamagara umugore nta mwijuru nta bagore babaye mwijuru nta bagabo babayo imana ntirongora imana ntago igirongorwa ibyo dukeneye byose biri hano muri iyi si wowe rambagiza kora akazi ko kurambagiza wabonyeho umuntu ujya guhinga nta suku rambagiza uwo wakunze tereta shampo ubwoba numara gutereta upfa kuba wamukunze nawe niba ari uwawe koko azakwemerera nakwemerera urukundo mubishyire mu bikorwa ariko ibyo kuvuga ngo mwana uhese kanyarira urimo urasaba umugore uhese kanyarira urimo urasaba umugabo mu ijoro hari abagabo babayo imana ntabwo irongora yesu nta hantu n'igeze numva igeze arongora yesu nta rongora rero ntazize ngo akurongore we tereta kora akazi ko gutereta niba ushaka umugore tereta ramba wirinde kugwa mu cyaha ariko uramba iyo niyo mesaje nabahaga rero murakoze asa kugira ngo hari ikiri ntarenzeho janta uko umuntu agenda aganira n'abantu agenda yumva shalindi z'ibitekerezo bye ubu hari abantu bakubese ubutayu baba bumaze ngo bari kuzana abagabo barashize barashize ukazamu umunara guterase uramwanze akandi ejo ukazagura kubweshagura ngo barashaka abagabo b'amabogari baze mbaho epasi ese wabana ni bogari bazaze mbahe pasi kabisa abashaka abagabo ba bogari ndamufite arahari uri akazi bazaze mubaye icyo nzi icyo aya amasura muri kureba umugabo akavuga ngo nzashaka umukobwa uremetse uteye nk'igisabo none se ateye nk'igisabo yaguze ikibuno icyo gisabo urimo kureba ku munsi w'ubukwe ntacyo uzigera ubona azagikuramo ugira ngo ni rwaro upfu rwo mu gitabo twize mu mwaka wa kane rero abantu muri kureba amasura abayikubise yikubise fondoteri agahomaho bafite ukuntu bagenda bagahomaho urabona njye ntago mbizi ntawe nyabishobora ariko amafaranga ntacyo adakora baragenda bagahomaho isura igahinduka noneho wamubona uti umukobwa ni uriyi uzi iyo bagiye hahandi mu gisope ya matara yaba acaniye umusore ngo yagiye gushakayo umukobwa ararambagiza mu gitondo agakora agasanga ni feri bite agira kubera iki ya matara yamucaniye yabonye agafesi ni umwana mu gitondo akabona zacu hari ukuntu zibakeje heza zikora ukuntu ukaba watizeye ziratudekora bya ubwo rero inama nabagira mw'abasore mwe n'abakobwa mw'abafi yemerera imwe ntimutegereze ubushake bw'imana ariko kubutegereza ntago ari ukujya mu biti ngurura irangomana ntago ari ukubamo ubuvuma imyaka myinshi icyo ukora wowe niba ukora akazi k'ubu genda ugakora uvuga ngo niba nkoreye bibiri igihumbi na kizigama nzigama inkwano mu kubanga inkwano zarabuze ngo ubukene burahari amafaranga usiga mu kabari angana iki ngo yeah. inkwano zarabuze amafaranga ujya kugura indaya indaya waguze uyu munsi iyo waguzeejo ayo mafaranga yakusanyije ntabwo yaguhesha urugo ubu ya nabo bagura indayo usanga bari gutataza ngo urashaka abagore kandi urabukura heza kandi ngenge mvura nabo umugabo akambwira ngo ngo ndashaka ngo nabuze umugore arimo arasenga ndi gusenga harya ubwa mugabo ugize ihere ku kambwira uti nyamara ndabona byavamo utarenze kuvuga ngo ngembe abarira urusengeri mpande nk'umugore uwo nta mugabo agira wumve ubuyobe uko ahantu buri ariko abantu benshi baranayiyobye babunganye noneho byagera nyuma agahita ambwira ngo ariko burya nanone agukunze ngo ahubwo ikibazo ngo nuko numva utanyemera ngo kubera nta mafaranga mfite ubu cyo igihe uba wabyishe ntabwo uko ari ugutereta uba wishe kesi kare ukimara kuvuga ngo nta mafaranga afite iyemera uvuga uti mfite yesu urinde kuvuga ko ufite etaje kuko ntayo ufite ariko uvuga uti mfite yesu azabana natwe azaza ahagararane natwe tube dukeya tudusangire ariko abasore biki gihe haragenda yitwaje ngo njyewe vuremane ashaka umugore ariko ndabona utanyemera kuko nta kazi ifite muri iyi minsi ndi umushomeri ubwo se ntubawishe kesi kare ntago ari uko batereta ifite inararibonye ifite ubwenge mu bwenge bwo ubu yari kuz'umuntu watezwena cumi na bane ngena atetswe na cumi na bane muzashaka abagore ndabahugura mfite impano yo guhugura abagore mfite impano yo guhugura abakobwa ndetse n'urubyiruko ntago ari uko batereta rero inshuti ye zanjye mbabwire ngo nongere mbabwire muri mundi imbere mwa basore mwe mw'ijuru nta bagore babaye nta n'abagabo kandi mutirengagije ko imana itagirongora mbisubiremo ntinarongorwa Imana mana izakura josiane mu mw'ijuru muzane kuri iyi isi ngo uvuge ngo ni uwa sitiveni oh ya josephine ari hano ku isi kandi murabana muririrwana muba mukatana mukwepanamukwepana genda uterete nkuko umuhinzi ajyana isuka nawe ujyane amagambo ugenda ufatireho uteretse hanyuma ureka josephine atakwemera murakoze mpande byo kuzana none ukangisha Josiane ibyo udafite n'ibindi byose yashatari aratuganirije imana imumugisha kandi ni byiza ko tuganira ubuhamya n'ubuzima nabyo byubaka ubwami bw'imana reka nshimire nshimire n'umuntu wese wagakurikiye iki kiganiro hanyuma umuntu ushaka kugutereta ashata ari seriye nyakubona gutya nimero zanjye cyangwa se baratereta ravi ariko atari babagobo ibigo by'ibububa niko birivuga ushaka kumutereta biri seriye atazaza mbaza byinshi azuba yagutereta two ufite egisipurance ubwo ntazanabi nyine uzamugatuje nabi toka kure wewe eee abantu batereta nabi mugenagihembe abona cyane urumva mu myaka mfite mu myaka maze nk'abana n'umugabo ni imyaka cumi n'ibirirashyitsi ariko imyaka maze nkoze ze ni imyaka nakoze ko ze bibiri na makumyabiri na rimwe urumva ni imyaka inishize ni uko ngo ntange maze kuva muri devoluse nibwo natangiye kwemerera abantu urukundo uno imbere ntabwo najyaga mbwira abantu ko nshaka gukundana noneho imyaka aka ine mazi mfite inararibonye mugabaza gutereta agatereta nabi bagabo umuntu ushaka kuntereta ndamuhana imbere ariko wowe akabyara uzi ufite yesu Uzaze neza umanze wige ukuntu batereta kuko njyewe nongere mvuga mfite abana babiri kandi bakuru hari igihe umuntu ashaka gukora akavangura cyari umwana jya ufite abana bakuru uzaze uteretse uziko ntabo bana uje gutereta umugore ufite abana bakuru uramenye ntazavuga ngo mfite abana ngo uvuge ngo reka ntago nabivuga cyangwa mukanya nubona iki kiganiro ubutaye urugo rwabuze wirukanka ngo uje gutereta uramenya uramenya udasenya urugo ngo uje gukurikira shantari shantari ndi ku isezerano ry'imana imana izanyubakira urugo shantari ntabwo rushaka ba bandi baza bashaka ibintu by'uburayi byo gusambana ngewe ndi umugore utegereje yesu kandi nahitamo umugabo mbivugire kuri kamera nahitamo umugabo nzapfa nyiringira nzapfa nyikorera nzayikunda imvura igwa izuba igwa nahitamu umugabo kuko umugabo ntago ari we hejuru umugabo naramubonye yego wewe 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 Reka dushimire umuntu wese wabanye natwe muri iki kiganiro na shantale tumushimire zeru karindwi umunani mirongo itandatu makumyabiri n'icyenda yego ijana n'icyenda nazisubiramo ni zeru karindwi umunani mirongo itandatu makumyabiri n'icyenda ijana n'icyenda no kuri watsapu niyongiyi iriho murakoze cyane wakoze kubana natwe nawe wakoze kudukurikira imana imumugisha ihe n'umugisha shantale nawe we dukurikiye imana umugisha, ibiganiro byacu niyo nakagaruka shanone awutaha shanta muri ubwo buzima bwose uvuze muri urwo rugendo rw'ubuzima bwose ni ikihe kintu cyakubayeho kuba utari kumwe n'umugabo ukavuga ati iki kintu mbonye n'igitangaza donko ni nk'ikihe cyakubayeho wenda mvuze muri makeya umugabo wanjye twabonaga aramukundaga pe ariko yagiraga ikibazo nigeze bwa ngo yari umwe sikoro ariko imana imbabare si ukumusebyaho ko twarabyaranye yari afite ikibazo cy'amadeni menshi cyane ntazi uburyo ki yazaga ni ukuvuga ngo najya kubona nkabona nabaga ndaho mu rugo najya kubona nkabona umugabo ati umugabo wandimo ibihumbi magana abiri none ndashaka ko munyishyura kandi yavuze yuko yavuze ko ntayafite ngo uzajye unyihera hanyuma ashiremo e yajyaga ntanga pasi yaragucuruzaga e yashatse ko ntanga pasi ariko ntabwo nabyemeye umwe yaraza ati ntabwo ni cash adakabyara akamubwira ati wowe uzagende wifatireho ariko uramenye ntuzavuge ko ari njye wabikubwiye wowe uzagende nk'ute leta kongi nta mafaranga afite yo kukwishyura mfite umugore mwiza hariya agenda ubikore ariko wirinde kugira gute kunyangiriza umugore hanyuma umugabo akaza nyine aje muri ubwo buryo ariko yahagera ngewe icyo nakoraga yego hanyuma rero ndabyibuka umunsi umwe nari ndi mu rugo ntetse haza umugabo ngo yari arimo amafaranga ibihumbi mirongo irindwi n'umunani arambwira ati rero umugabo wawe naramubuze none warese tukajya twipangira ko n'ubundi n'umugore wanjye tutameranye neza kubera n'ayo mafaranga mudufitiye hanyuma nkagenza nkiryamira hano cyangwa se tugahurira ahantu tukajya twiryohereza hanyuma amafaranga akazashiramo urumva ibyo bintu kubimbwira ndashonje nari ufite inzara nk'iy'imyaka irindwi naramuhakaniye akane sinamwemereye ndetse ndavuga nigihe kukurega baravuga tutaneza abantu gusa umugabo wawe yari amwe muke kandi ni nawe wari wanyohereje ayiwe birarangira bivaho abarangimu yajyana akabarondo akabarondo buriya twabayeyo hanyuma akabarondo rero inzara imyiciro yahagaruka yanyujeje yagaruka iwabo inzara irangya irangya ndangije mfatidecisi yo kujya kwigurisha ndavuga ngo ndavuga ngo ndavuga ngo urabizi ko ndavuga ngo ndavuga ku nshingano inzara nahuye nayo ibibazo nahuye ndavuga narihanganye aho bigeze aho ntabwo abana bangira wibwishwe n'inzara nari maze nk'ukwezi ntateka abana mbajyana mu baturanyi ejo nk'abajyana ibumoso ejo nk'abajyana iburyo ejo nk'abajyana epfo ejo nk'abajyana mbese kugira iminsi y'icumi noneho babandi namara kubahetura ngo ngira ngo atangire bundi bushyashya ngo mbaza ngo ngira naryo agaguti ubwo ngiyo nari yaranjaga ku bandi bagore bagenzi bangi hari umugore w'umumama twakundanaga ari inshuti yanjye mwana mama tuwushimire ndagushimiye cyane n'uwitwa janine ndabashimiye aho bari kuko bambereye ababyeyi bari igihe kinini hanyuma uwo munsi nawe afashe edisiyo n'abandi ngo sinde busubire mu gasozi Uwiteka ugomba kungabura nutangaburira umutungo ufite ni ahangaha ye ni umubiri wanjye mbwira imana turi kumwe mu nzu ndavuga ngo umutungo mfite ni umubiri iyi matereri yashaje ntawayigura iyi myenda mfite ntawayigura nta hantu nakura ibiryo usibye ku mubiri imana nyigisha rero uko ntibubeho unyigishe umpe n'abakiriya ubu ndagiye ubwo wari utangiye akazi nari ntangiye akazi manura imyenda n'ikoranabuhanga ndagiye urabizi neza tubyumvikane nuneze abantu uzambe bari ntazagire umuntu mbona ari umena abakiriya nari ndajya kwicuruza he nari mbizi ko nari umwadepera indi umuronko nanjye n'arakuriye mu rusengero bagiye gukora nafashe ijipo ndende ari ndende rwose y'ikoboyi nari mfite ndende igera hasi ngo nagiye mu nyambara nyirank'ugiye mu rusengero ndabona ngiye ku muhanda hariya kabarondo ku isantere wenda ntihasindabura umuntu ndembuza wapi nari imazi se ni ukugenda gutya mu isantere nyine ngo ndebe ko nari ugiye gushinga isete yewe nari ngiye gushinga agasima arimo imana yari bene dada hanyuma mu gihe maze kwambara ijipo numva igare igare umuntu ari kuvuza inzogera y'igare imana iragabura kuri finale reka mbwira abantu bafite ibibazo bumva bashaka no kwiyahura oya nimugarukire aho ngaya imana iratabara kuri finali nyimara gusohoka mbona ni igare rihetse ibyo kurya amagare abiri igare rimwe rihetse umufuka w'umuceri irindi gare rihetse igitoki kinini cyane n'amakarito y'amasabune mbese byari byinshi hanyuma barambwira ngo kwa mama bureze ni hehe kuko ariho badutumye niitwa mama burezi umwana wanjye w'imfura yitwa burezi hanyuma ndabona ntabwo ari hano kuko njye nitwa mama burezi ariko sincuruza bumva ibyo bintu nabonaga byari ihungabana numvaga ko bidashobora kwinjira iwanyu nabaho nibwo nari mbonye ibintu byinjira aho ngaho iwanyu ndabona ntabwo nyacuruza wenda ni mubaze hari mama burezi nanjye mama burezi mubaze mama burezi atiwewe yabatubwiye mama burezi ntabwo ari mama burezi Hmm. se ndo ubatumye Unagotumuzi. ni mama bureze ni inge ngo none se si wowe uririmba muri korere abasaruzi ni na mama bureze aririmba mu mutwe abati abatubwiye batubwiye umudamu wa ntona nawe na ntona urimo ikimenyetso kimuranga urumva mama bureze ntiyatonaga mama bureze ariko ngewe narantonaga ari turashaka umudamu wa muri korere abasaruzi w'umuhwituzi nyine uba ngo ndi ngo ndi umuhwituzi cyangwa se ndi umusatuzi gutyo nararirimbaga cyane umurida baba rida ni ukuvuga ngo sararira imyuka mibi ikava mu bantu nta muntu ubasengeye ahubwo ubu sinzi uko byagenze na none zarivanze mwana ariko dufite imana n'iz'imigango n'iz'urushako n'iz'abasore byose biri byarivanze ni ukuvuga ngo nari wa muntu nakundaga gutera ikorasi ariko ntabwo ari we wewe abantu benshi sinzi uko umuntu agenda akura hari ibigenda bivaho ibindi bikagenda neza cyera nyine ikiraka jene ntuzi ntacyaga ndirimba muri corral n'uruza zikavuga ariko uyu ngu niyo ndi kuririmba muri raconte nukurasamura nijwi ntirizamuke noneho naririmbaga corras ivuga ngo iraje ibigenze neza iyo corras yakoraga agashya kuri ngewe bari barangise mu tsinsuzi kubera iyo corras nigeze kuyitera umunsi umwe abantu bakajya bagwa hasi nta muntu ubakozeho nyukamibikabavamo biriya mu jya mubona ku mawuti abantu babakoraho bakawu njye ntabwo narindiraga kubakoraho ni ukuvuga gusa iriya kandi kubyina gusa kariya gace kabamo abazimu n'iyo usenze nagiyeyo iyo usenze habaho abarangi n'abatwezi upfa gusenga gusa bagwirira imishwaro ahari birashoboka ubwo rero ndangije imana imirimo ndabibwira ngo ngiye gusambana ubireba naragukoreye ntago ubizi imirimo n'ibitangazo nkoresha none ndagiye ndagiherwa abakiriya dore wanyimye ibiryo ariko imana yarangiyeretse yamaye ibiryo imana yaranga buriye uwo munsi bene data mbibabwire yaranga buriye ndangije sigara mfite ikibazo cy'amakara urumva bazanye ibiryo ariko nta makara mfite ngira imana ngo mpane ko uzanye ibiryo hanyuma se ndabihekenya irwanaho mu amakara kora akazi kuko banje kora amakara ntujya gusambanira amakara mbonye ibiryo ariko se ndabihekenya ni ikibazo umaze ukwezi udacana umuntu akuza umuceri nta makaro ufite urabigenza uti ubwo Imana nagiye kora nkivuga gutyo nyirwana n'umutima mbona mesaje kuri telefone mbona mesaje y'ibihumbi birindwi umufuka w'amakara waguraga birindwi birindwi uko byaje nta kindi giceri kirenganywa ese yari imana amakara ntarisabye mbona mesaje ntagoze umuntu wayohereje nahamagaye iyo nimero ibakompoza imana iragabura hanyuma hashize icyumweru mbwira imana ngo ndashaka inyama nutame inyama ndajya gusambana n'icyo yayikangije yeee n'icyo nayikangije nutame inyama ndajya gusamba none se umugabo yari yarantaye nanamuhamagaraga telefone ntayifate yanayifata akankupa anafatiye aneze amatwi akamwanywa nta mafaranga afite ngo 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 akazi ngo karabuze yari umumotari hanyuma igihe cyarageze icyo cyumweru n'ibwe ni mpana n'utamenya amara yakoze isambane nshaka inyama pe Imana navuga ngo itumwana wanjye ntabwo shaka nshaka asuzugura ngiye kubona mbona umuntu arampamagaye w'umugore arambwira ngo tebuke vuba hano kabarondo rondo twabaga ahantu bita hirya gato hirya kabarondo sinzi ukuntu bahita na rahiba kwibagirwa ariko ni hirya gato ku kandi gasantire gahari noneho ntabwo ngo tebuka kabarondo usange ku iduka umugore yari umucuruzi hanyuma uzi hari ibintu bashyize hano kandi nshaka kujya kujya nshaka kugenda tebuka vuba ese ko nta mafaranga afite yo gutega atega akagare ndakishyura na teza ndavuga se mama ari wose yashakira iki nabaye nkigerayo nsanga imana yohereje inyama hmm. ngo ni umuntu waje atanazi mu byumve neza araza atereka inyama aho ngaho ziri mu kadobo gapfundikiye arumbga ngo ibi bintu ni ibya shantari mama burezi ngo umuhamagare ngewe nta nimero ye mfite nta n'iyo ushaka gufata umuhamagara za bitore ni ibye apfunduye asanga ni inyama ibirungo imana igitanga inyama imana iragabura mwihungabana mwibabara mwirakara mwerekurakara imana ngo muyituke imana iragabura na re imana ingaburira ntazi umuntu ungaburiye inyama n'ibirungo kubera ko ntarizi urumva nibwo bwa mbere nari mbonye sa ngewe naratogosheje fata salisa ndayipfume uramenamo urumva sinari nzi uko wateka inyama nibwo bwa mbere nari ntabawe nari ntagiye gutabarwa urumva nayo zitogosheje nkatiramo ibitunguru kubera ihungabana fata na salisa amenamo nuko nabiriye ariko turarya mbona inyama ngiye inyama nzibonye nzibona ntazisamba ntago rero igisubizo ari ugusambana igisubizo ntago ari ukujya mu byaha ngo kugira ngo dukunde dutabarwe igisubizo ntago ari ukujya kwiba cyangwa se kujya kunyanganya ngo ni ukugira ngo ukunde ubone ibyo abandi bafite oya genda uko imbaraga zawe zingana imana izabana nawe ukoresha ukuri wirinde ikinyoma urebe ngo imana irahagarara nawe imana rero iragabura yandinze gusambana indinda kujya kwicuruza kubera inzara indindira muri iyo nzara ikajya impamano mpaka kugeza <laughs> igihishuri ndiirangirije